Iyi minsi noneho ko mbona byakazira. So noneho umunsi ndaza guteka imitwe wanyu kuboho wana. Ako buriya ungutse agatekerezo, nta kuntu buriya hari iniga twabanaga mu kiraro i Kayonza hepfo y'umuhanda, mfite utubuno ukuntu. Ngako muri mushiti wanjye nta kuntu namurabura tukareba ibyo ari byo mwana. Akantu niko mana, aho kugira ngo inzara inyicire mu mihanda, nta iki n'iki, nta n'iki n'iki, ewana ahantu hose ibigori bireze, ariko bakwica wibeshya ukanagira. Yoji, meze bite se? Ni fresh. Ayayay. Urabona umeze nk'umushonji wa kintu we. Imana, inzara yari inyishe wa kintu, ahubwo ubu Man, inzara ikwica gutumva nkubaze man. Uzi ikintu gisekeje se? Nagutekerezaga mwana, nari ndi kugutekereza mvuga nti Uranekereza njyewe, urambwira ngo niba inzara ikwishe uranekereza ndi nyoko. Mani, numvaga wowe hari ikintu wowe waba wagwiriye mani. Ubundi we ikintu nakibona. Ase jiho si baga ma, ase mani, basi waretse reka ndebe mu bani. Urarebamo se umva mani. Mani, inzara iranyishe mani, inzara iranyishe. Ase mani, wajya wumva iniga yawe mani. Mani, nari mvuye gucoma uduceri, ubwo iyo bamvuna akaboko. Eeeeh, nono wakiriwe. Yesu, mushiti wanjye. Mushiti wanjye, ariko si wa musore, inshuti yanjye mwana. Umva nkubwire mani. Zara ngutwaze mwana, zara ngutwaze. Zara ngutwaze ibaga mwana, waretse ubudage. Ubudanze nkubwire. Hari epfo mu umva mani, reka nkubwire. Utongera kunyinisha urantwaza ibaga, njyewe najyanye nawe gucoma mani. None se mwana, Reka nkubwire, umva, reka nkubwire. Bari banciye akaboko hepfo, umujama dore ankubise umuhoro, nkase ku giti gutya, nkase ku giti arayikubita, mbona igiti gihise kikwa imbere yanjye neza neza, amashami yaranciye umugongo. Wowe urajya kumbwira ngo untwaze boro, nta n'isoni mani. None se mwana, uzi ikintu cyawe wese nagusabaga? Ntabwo nari ndi kugutegeka bro, nagusabaga. Nyine rero njye wansabaga sawa. Uzi ikintu nagufasha? Noneho njyewe ngiye kukurangira nawe ujye kwirwanaho. Noneho wabona wa kintu, hari ikintu uvuze ibintu byo gutema akaboko, mpita nikoraho ngo numve niba ndi muzima. Njye si uko batagaciye nyine, urumva yamushijwe ariko ntabwo yagaciye. Urumva yamushiye gutya, akubise nkata ku giti, aragikubita gihita kigwa imbere yanjye, ariko nyine urumva ntabwo yafatishije. Nawe wagenda ukagerageza nyine yagaca ukaba ikimuga bro. Nyine ntabwo ibyo ngewe waza ubinzanaho, njyewe urumva nuba ikimuga ibyo ntabwo bindeba. Uragenda ukora ibyawe kuko nanjye ibyawe nabikoze. Urabona tukamanze nkushoneshe ariko mara udakoramo. Ntabwo nkora mu Ureba udakora. Turareba byonyine gusa. Ureba udakoraho. Gabanya iyo ndoro, reba gake, reba gake. Kujya gukora sinakubwira. Ntabwo nkoraho, ntabwo nkoraho. Reba imari, reba imari, reba imari. Oya, ntabwo nkora ku mafaranga, ahubwo ndareba byonyine. Rebamo hano, uri kurebamo. Mwana, reka amafaranga reka intoki bazicaho ni mu gihe kabisa. Ewa, none se mwana, umva se mayo nk'10,000 se hari ikibazo mwana wakina? Shagabanya imiteto, jya gushaka yawe. Oye, jya gushaka yawe ma. Wangira wirwarize, ugiye kumanuka sibyo? Noneho urakata kuri ya nzu hamwe kwa cya kigabo nyine, hamwe twajyaga gutumurira iburi, urahazi nawe. Ndibuka wakintu. Noneho hari ahantu uragenda urakatire, urakata inyuma ahantu ufite akantu k'agakoni nyine. Nanjye wumva ndi umurara, nagira agakoni mba ndagatoboye nk'icyamamare, ndimanukira. Noneho Noneho wakintu. Ndangije nca munsi w'indani, munsi mu itaka, mve ukuntu ndi umugome. Ucamo mu Nca mu itaka. Noneho mpinguka mu gikari. Uzi ikintu nahise nkora? Nagiye rwari ruherutse kugurisha ibimasa bibiri ruriya rugabo. Noneho nagiye kugira ngo kujya hari ukuntu hari ibintu numvise ngo bajya mu bapfumu, noneho ndusigiramo 15 wa kintu, kugira ngo niramuka ruyakozeho rukangira nayo arirwo bizafata. None se mwana, ibyo 15 basizeyo, nanjye reka njye kubizana, sibyo? Nyine niyo mpamvu uri kukurangira ngo uyakureyo, noneho dusige turucucuye wa kintu. Reka nanjye njye kuyazana kuko inzara mfite nanjye ndayizi, urumva? Nanjye ndayizi bro. Noneho Umuhambirwa mwana, amafaranga yanjye y'ibimasa bibiri byose ayajyana. Nanjye ngiye kuyajyana kuri banki, buretse byanze bikunze ubwo hasize makeya aragaruka umuhino mu mutwe. Buretse kamutegereze. Ah, wa musenzi yambwiye ko yayisize yigetseho koko nibyo mwana? Si ibintu wabyizera mwana? Se baba bangiza agatego mwana. Ntabwo wakinze sha. Mana umfashe, mana umfashe, ntibamfate 15 mpite mbikindira vuba vuba. Ndagufashisha amafaranga y'inka yanjye, y'inka zanjye mwarimu yamaze. Bose reka nkubwire. Oya. Oya, sinkubeshye. Ari he? Ni umuniga twahuye aracutse. Uwo muniga se, umuniga ni ibiki? Ndagufasha. Wari uje gutwara nasigaye. Oya, ntabwo nari nje gutwara hasigaye, ni ukuri. Use mujyane kuri polisi. Oya, ariko umuntu arabafunga n'ubundi ejo mugahita mugaruka. Injiramo hano. Ntabwo tuza bose, ntabwo tuzagaruka. Navuze injiramo hano. Narayajyana kuri banki sha, nayabariye sha, mukayatwara sha. Injira. Arayani batwaye. Injiramo hano. Oya sha, amafaranga yanjye sha, mwabaze sha. Amafaranga yanjye sha. Oya, ntabwo nabyemeye. Ndagukubita mpaka. Sha uzagaruka. Aya nta muzura nzongera gufata ngo mujyane kuri polisi. Ni ukujya mbashyiramo kiboko ubundi nkabareka. Kabaretse haragaruka n'undi wenda, uretse muzabona ibyo mbakorera. Mwaba karitasi.